Katurebere hamwe urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu ndetse n'amazina y'abana b'abakobwa, ariko noneho amazina atangizwa na F cyangwa se F. Kaduhere ku mazina wakwita umwana w'umuhungu. Ku mwanya wa 25 dufite izina Federio, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umwizerwa. Federio. Ku mwanya wa 24 dufite izina Faiz, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umutsinzi. Faiz. Naho ku mwanya wa 23 dufite izina Finian, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umwiza muto cyangwa se utunganye muto. Finian. Ku mwanya wa 22 hari izina Fadil, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye utanga cyangwa se umugwaneza. Fadil. Naho ku mwanya wa 21 dufite izina Fauzi, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umutsinzi. Fauzi. Ku mwanya wa 20 dufite izina Frey, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye Nyagasani. Frey. Dukomereje ku mwanya wa 19 aho tubona izina Fayaz, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ubugwaneza. Fayaz. Ku mwanya wa 18 turahabona izina Faris, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Scotland, rikaba risobanuye umunyembaraga. Faris. Ku mwanya wa 17 hari izina Falak, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, ryanakomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ijuru. Falak. Ku mwanya wa 16 ku rutonde rw'amazina y'abana b'abahungu, amazina atangizwa na F cyangwa se F, ku mwanya wa 16 dufite izina Farel, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye intwari. Farel. Dukomereje ku mwanya wa 15 aho tubona izina Faraj, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baswahili, ryanakomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ihumure. Faraj cyangwa se Faraji. Ku mwanya wa 14 dufite izina Frisco, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ubohotse. Frisco. Naho ku mwanya wa 13 dufite izina Fion, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye uw'umugisha. Fion. Ku mwanya wa 12 turahabona izina Faroni, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye uruta abandi cyangwa se uwakomotse ku mutware. Faroni. Naho ku mwanya wa 11 dufite izina Farle, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umugabo w'intwari. Farle. Ku mwanya wa 10 turahabona izina Flori, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye kurabya kw'indabo. Flori. Naho ku mwanya wa 9 hari izina Faran, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buhinde, ryanakomoka muri Suwede, rikaba risobanuye umuyobozi. Faran. Ku mwanya wa 8 dufite izina Flavio, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye zahabu. Flavio. Ku mwanya wa 7 dufite izina Fonzi, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, ryanakomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Fonzi. Naho ku mwanya wa 6 turabona izina Fara, ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Barabu, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umukundwa. Fara. Ku mwanya wa 5 dufite izina Franco, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ubohotse. Franco. Ku mwanya wa 4 hari izina Faye, ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ubutungane. Faye. Ku mwanya wa 3 hari izina Finley. Ni izina ry'abakobwa ryahabwa n'abahungu, rikomoka muri Ireland no muri Scotland, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umunyamurava. Finley. Ku mwanya wa kabiri hari izina Finn, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Ireland, rikaba risobanuye umusirikare, ryanasobanura uw'umugisha. Finn. Naho ku mwanya wa mbere hari izina Fadi, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umucunguzi. Fadi. Kadukomereze ku mazina wakwita umwana w'umukobwa. Ku mwanya wa 25 hari izina Freya, ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Freya. Naho ku mwanya wa 24 dufite izina Fetia, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baromani, rikaba risobanuye inyenyeri. Fetia. Ku mwanya wa 23 hari izina Fira, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ukunda. Fila. Naho ku mwanya wa 22 hari izina Fenja, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umugenga w'amahoro. Fenja. Ku mwanya wa 21 dufite izina Feria, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, ryanakomoka muri Irani, rikaba risobanuye umukobwa, ryanasobanura ubufasha. Feria. Ku mwanya wa 20 dufite izina Fara, ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka mu Barabu, rishobora no gukomoka mu Budage, rikaba risobanuye umukundwa, ryanasobanura umwiza. Fara. Ku mwanya wa 19 dufite izina Fayiza, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umutsinzi. Fayiza. Ku mwanya wa 18 dufite izina Fedra, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umucyo. Fedra. Naho ku mwanya wa 17 dufite izina Fey, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umwiza cyangwa se utunganye. Fey. Ku mwanya wa 16 dufite izina Ferina, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umutsinzi. Ferina. Kadukomereze ku mwanya wa 15 aho tubona izina Flavia, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryakomoka no mu Baroma, rikaba risobanuye zahabu. Flavia. Naho ku mwanya wa 14 dufite izina Fena, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahoro. Fena. Ku mwanya wa 13 dufite izina Fadia, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umucunguzi. Fadia. Dukomereje ku mwanya wa 12 aho tubona izina Fania, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye ikamba. Fania. Naho ku mwanya wa 11 dufite izina Farika, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umuyobozi w'amahoro. Farika. Ku mwanya wa 10 dufite izina Ferika, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uwishimye, ryanasobanura umunyamahirwe. Ferika. Ku mwanya wa cyenda dufite izina Fiora, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka muri Scotland, rikaba risobanuye ururabo ruto cyangwa se uw'umugisha. Fiora. Ku mwanya wa munani dufite izina Flonia, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye umunyabwenge. Flonia. Ku mwanya wa karindwi dufite izina Franka, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ubohotse. Franka. Ku mwanya wa gatandatu dufite izina Fidela, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ubutungane. Fidela. Ku mwanya wa gatanu dufite izina Flowela, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye ururabo. cyangwa se kurabya kw'indabo, Flowera. Ku mwanya wa kane hari izina Freyja, ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umukobwa, Freyja. Naho ku mwanya wa gatatu dufite izina Faye, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ubutungane cyangwa se ubudahemuka, Faye. Ku mwanya wa kabiri hari izina Freya, ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umukobwa w'umunyacyubahiro, Freya. Naho ku mwanya wa mbere, ari naho dusoreje urutonde rwacu, hari izina Finley, ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umunyamurava, Finley. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na videwo ikurikira.